Niyo Bosco ashobora kwiyahura. Ayo ni amwe mu magambo akomeje gukoreshwa n'ibyamamare hano mu Rwanda. Ese uribaza ni iki cyabaye kuri Niyo Bosco? Nibyo ngiye kukuramburira muri iyi nkuru, wowe ntigucike, umva iyi nkuru irangire. Umva iyi the update ngiye kuguha, nkumenyeshe nuko byagenze kugira ngo abantu bagume bavuge ko Niyo Bosco ashobora kwiyahura byanze bikunze, cyangwa se akagira agahinda gakabije gahoraho. Binex Placide niko nitwa, ndagusuhuje. Iyi ni BME Empire. Kora subscribe tujye tubana umunsi ku munsi hano. Iyi ni the update, iyi ni news the update hano. Ndagushimiye kudukurikira, nta munsi utadukurikira. Niyo Bosco mu gihe cyashize no mu minsi yatambutse ni umuhanzi ugumye gukora ibitangaza mu muziki nyarwanda. Ni umuhanzi wuzuye ubwenge bwinshi, ni umuhanzi dukunze kwita music machine, ndetse nawe akabyiyita. Ni umuhanzi wanditse indirimbo nyinshi zitandukanye, ariko we mw'ino minsi cyangwa se yatangaje ko izo ndirimbo yandika, kubona ari umusitari hanze aha yambaye neza n'iki, nta kamaro bimugirira. Iryo yasohoye itangazo kuri Instagram ye avuga ko ibyo byose mwebwe mubona ko ari umusitari, ari umuntu ukomeye, cyangwa yandikira benshi, cyangwa se akora iyo miziki, we muri we nta kamaro ibyo bintu bimumariye. Arangije aravuga ngo munsengere. Aba akimara gushyira iryo tangazo hanze, uwitwa Gasuku tuzi nka umwami w'abagore, cyangwa ko ufite channel yitwa Gasuku Media, cyangwa Jesikizo wa Mipango, yahise avuga ko Niyo Bosco ashobora kuba ari mu makimbirane na kampani imufasha ya M Irene yitwa MI Empire. Akibivuga njye nabibonye sinabyemera. Mu kubibona ntabyemeye nibwo naje gukurikirana amakuru nza kumenya uko byagenze. Niyo Bosco mu gutangaza ririya tangazo we nta muntu yigeze yikoma, gusa nk'abasesenguzi bagiye hariya baravuga ngo ese ashobora kuba agiye gutandukana na M Irene, cyangwa se ashobora kuba arambiwe ibyo M Irene amukorera, cyangwa se ashobora kuba hari ibyo we yifuza atabona. Haguma kwibaza ibibazo byinshi, cyane cyane ko ntawe uzi nyine impamvu yabipositinze. Nyuma ku mugoroba haje gusohoka ikiganiro cya mbere Yago yakoze nyuma yo gukira, tumwifuriza kuguma gukira, ari kumwe na DJ Brian. Icyo kiganiro DJ Brian na Yago bavuze ko depression irimo ririya tangazo, cyangwa se ukwiheba cyangwa agahinda gakabije karimo ririya tangazo rya Niyo Bosco rishobora kumujyana kwa Makuza. Bigera n'aho Niyo Bosco bamubwira ko agomba kwihangana. Brian we avuga ko ahubwo leta nishaka inzu y'akiyahuriro, leta nishake inzu yo kwiyahuriraho, kuko abantu bafite agahinda ni benshi. Ati nanjye mushobora kumbona hano ngenda muri Hyundai, cyangwa se mukambona hano nkora ibiganiro bya buri munsi, mukambona natwitse inda nayishyize hejuru kugira ngo mbone amafaranga, ariko inyuma mutazi icyihishe inyuma yabyo. Abandi ati Niyo Bosco ashobora kuba ari kugira uburakari, cyane cyane ko Irene ngo ari gutonesha Vestina na Dorcas. Ibyo nabyo ni ibikomeje guca igikuba, bikomeje guca igikuba, bibaza ese Niyo Bosco nk'umuntu ufasha abari abana mu kwandika indirimbo zabo, agashaka na melody zabo, yaba afite icyo bita ishyari cyangwa se kugira urwango kuko bari abana ngo bari gutoneshwa, aribo bari gufatwa neza muri MIE Empire. Ibyo ni ibibazo abantu bakomeje kwibaza. Twibuka neza ko Niyo Bosco mu kwandika itangazo arisoza yavuze ngo nta muntu n'umwe yikomye, ahubwo ashaka ko bamusengera. Mu kumusengera, abandi nabo batangira kuvuga ngo ashobora kuba ari agatwiko, agiye gukora indirimbo yitwa Munsengere. Niyo mpamvu njye nakubwiye ngo ni Munsengere. Munsengere ashobora kuba ari indirimbo ya Niyo Bosco igiye gusohoka yitwa Munsengere. Ni indirimbo nk'uko bimenyerewe ashobora kuba agiye kwandikira umuntu, cyangwa se ari indirimbo agiye kwikorera ku cye giti, cyangwa ari indirimbo agiye gutura undi muryango cyangwa abandi bantu bakomeye, nk'uko bisanzwe uko yanditse indirimbo Intsinzi yatuye undi muryango, n'ubundi ashobora kwandika n'iriya ayibwira undi muryango, cyangwa hari nk'undi musitari umubwiye icyo kibazo afite. Bigumye kwibazwaho na byinshi. The Update ndaza nyiga uwo munsi ku munsi. Nitwa Binex Placide, ngushimira ko udukurikira buri munsi. Nguha The Update ku miziki, nkaguha The Update ku makuru agezweho. Wowe kanda subscribe hano, kora share kuri iyi nkuru, kanda like, andika muri commentaire niba uri umuntu wanjye, unyereke ko video wayirebye. Nurangiza umbwire aho nakosheje ndetse n'aho nabikoze neza. Gushimira ko udukurikira umunsi ku munsi kuri BME Empire. Warakoze cyane ukanda subscribe. Nawe utarayikanda, bikore uyu munsi, ntukaze ucikwa n'amakuru, the update agezweho ndetse n'imivumburo yose y'ibyihishe inyuma y'inkuru zitandukanye ziguma zicicikana hano hanze, cyane cyane iz'abasitari, yaba izijya kuvamo umuziki ndetse n'ibindi.